iriya niyo nabagamo izi ndazikodesha niriya hepfo iyo nabanje kubamo nkizigura niyi ndayongera. Uyu mukecuru mubona yitwa Mukamutamu Cecilia ari gutambagira mu mutungo ngo wahoze aruwe ngo kuri ubu akaba yarawunyazwe ngo inandaro yo kunyagwa ngo n'umwana atemeze neza ko ari umwuzukuru we ngo aho yaje kwiyandikisha kuri uwo mutungo ngo ubwo ibarura ry'ubutaka ryatangiraga nk'uko uyu mukecuru abisobanura. Nahatuye muri 91 niba ntibagirwa hari banza ari 91 nahaza uyu mwana umukobwa yari yavuye icyanguka mujugunyi wanjye agenda dutorotse tumuhaye indaro arabyuka aragenda ngo yarabyawe uwo mwana ngo yarabyawe n'umuhungu wanjye Nyansi niho yigaga icyanguka atashye amukurikiza umwana umukobwa aramuzana amugera iwanjye 12 avuga ko amubyaranye n'uwo muhungu wa Nyansi rero umwana amubaje aramakanira ariko amaze kumpakanira amakaniye umwana bwari bwije umukobwa bwari bwije ndamubwira ngo araho ejo mu gitondo uzagenda ariko uzagende nkugirira inama uso ngo se yari yamubwiye ngo amute mu ruzi ngo natabona se wamubyaye amute mu ruzi umwana amubwira gutyo bamuhaye aho aryama ahasiga umwana aragenda abana baza kumbwira ngo yataye umwana mu nzu aragenda umukobwa turamushaka turamubura nari nko ndiho ntabwo nari mbuze ikintu nari meze neza ndavuga ngo umwana nzamurera abo bahungu banjye barambwira ngo nimujyane muri referenda ndanga umwana ndamurwa jenoside itangiye hapfuye abana banjye warasigara yari umwana umaze kugira imyaka 14 abambe imyaka 5 ubwo ndamurihira amashuri abanza ndarangiza agera muri universite ubwo atangira ngo agira mu rusimbi ziba yaragiye mu rusimbi yagurishije ngo aragurisha gapira pita n'umuntu witwa uwundi witwa Uwera Imerita ndeze ndebye shishi butaka nsanga ntabwo nyanditseho yari yafatuje ambitsa fotokopi ndayibika nyizamuye bayirebye asanga sinanditseho umwana amaze kumujyana i Buganda nifuza gusubira n'iwanjye nahubatse nshaka kuhasazira. Nawe ku ruhande rw'uyu mwana uvugwa muri iyi nkuru ko yibarujeho umutungo utaruwe gira inshuti Jean de Dieu twavuganye ku murongo wa telefone aduhamiriza ko ari umwana wa Nyirinshuti Inyansi umwana Mukamutamu Cecile ndetse ko ibyatangajwe n'uwo mukecuru nyirakuru ngo ko bishingiye ku marangamutima ye ngo mu gihe atavugisha ukuri. Nyogoko aga aribyo ibyo ngibyo dufite imanza zituruka kuri ibyo kuri uwo mutungo wa Kabeza papa yitwa Nyirinshuti Inyansi kaba umwana Mukamutamu Cecile kabavukana n'abandi bita Rutayisire Mire n'uwo bita amaso kubona Misheli na Jeanne na Jeannette n'abandi bapfuye muri Jenoside. Uwo Inyansi yakoraga muri minitrape Jenoside mbere y'ukiwe aza kwitaba Imana muri Jenoside atuye Kabeza mu gutura aho Kabeza niho umukecuru yaje amusanga avuye i Masoro ariko papa niho yari atuye niho yari yubatse Kabeza ahomba muri ubwo butaka. Cecile n'ikindi kibigaragaza mbere njye yambere umwishingizi ryari kaje terimine nari naruzuza imyaka y'ubukure ibyo abiherwa uburenganzira n'urukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo kugira ngo abone amafaranga ya kesosiyali anabone uko ahagarara umutungo data yansigiye ibyo rero birangiye nyuma ntabaruza ubutaka acamo imyaka ibibazo bivuka byanjye bituma ngurisha nyuma yajya kuvanga ubutaka n'ubwe kandi agari ubwe icyo kibazo kimaze imyaka myinshi cyane nta puruvu nini ihari abaturanyi bari bahari barabizi biraho ibindi biri mu butabera bitegereje imyanzuro y'inkiko kuko ari by'inkiko zagiye zitangaho umwanzuro n'ibindi biraho bigitegereje tukumbura iyo nkuru ugenda tukumbura inkuru y'uko yambereye umwishingizi muri tribunal de base ya Nyamirambo afite kopi de jugement yimwereka yuko imbere umwishingizi akamagararira agafata akabikuza amafaranga ya kesosiyare yabikije 96 ayahawe na kesosiyare urumva ayo mafaranga yagomba kuyahabwa afite kopi de jugema y'urukiko rwemeza yuko ambereye umwishingizi kuko nari umuminiri urumva uko imbere umwishingizi ku bijyanye n'iki ku mutungo data yasize ambere n'umwishingizi w'amafaranga ya kesosiyare ibyo ni ibintu bikigenda bigaragara nawe kereka niba hakane yuko ibyo bintu atabizi ariko n'izerishive zitaboneka wajya muri RSSB azibona amafaranga wayabikusha ibyo birahari kuko niyo rangamuntu avuga yanyanditsemo
nanyanditse muri état civil miranga muntu yaho ayinyandikamo bigendeye kuki kuri yo copie de jugement wayiguze kuko pure numwa no mu rukiko ta prouva uko yaguze icyo kintu umuntu aguze azana baguze ibindi nama santime azanamo ibindi birimo ni details ndende atagaragaza ukuri azana ikintu kiraho ngaho kitari ukuri kandi kuri mu mutima we ni ukuze ariko ibya mbere yaho bibarurwa umutungo yamenye uko utamubara yo kataruwe ari ukugurishwa cyo nacyo wakimubaza nk'uko bavuta amafoto cyo ngo ntuzi gusoma no kwandika kubiye ko nawe yajyaga hanze yajyaga iburayi yajyaga hehe ago umuntu wabasha kujya limoje cya Frankfurt mu kibuga cy'indege kandi niko usoma intuzi ku cyangwa mu cy'ubutaka. Nyuma yo kumva impande zombi mu gukurikirana byatumye tumenya ko uyu mukecuru atari inshiki ahubwo ko hari abandi bana b'uyu mukecuru barokotse jenoside ubwo muri abo batwakwita ko ari base wabo b'uyu nguyu bivuga ko yikwijeho umutungo utaruwe ku murongo wa telefone twavuganye n'umwe muri bo ariwe Michel Maso kubona umwana w'umukecuru mukarutamu mu byo yadutangariza najya kure nanone n'ibyo uyu mwana uvuga kwiguzaho umutungo utaruwe yadutangarije aho yemeza ko uwonya kwigendera inyasu byara uyu mwana ari umuvandimwe we ndetse n'umukecuru akaba ari na nyina akanemeza ko wonya kwigendera yakoreye imunitherapy nkuko bye byatangajwe n'uwo mwana ndetse akanakomora no kunkomoko ye ndamusa ndumke wawe yego uwo mwana umwana mu byukuri no mwana wa amavuna amavuko yeko mbizi ni mukuru wanje yagiye gukorera icyangu kera ubwo ni kera iyo myaka ni kera ubwo yagiye gukorera icyangu ngo akora yiga ibintu byo akorana n'umugabo uri hoteli inyenyeri icyangu ariko iyo hoteli na niyo yararaga uwo mugabo niko nabyita ni umukuru wanjye nyine aza kumenya imodoka aza gutangira gukora terima aho ngaho aza no kwitsindira ariko mukuzi Kigali none nagira ngo atangire akore aza kuza ikibazo cy'uko ngo yateye inda umwana wabaga muri umukobwa wakoraga akazi k'ubukire n'ahangaho muri iyo hoteli bazana umwana mukuru wanjye aravuga ati ntabwo ari uwanjye abo twebwe umukecuru aravuga ati bite nta twese tubura imbaraga bamuduha gutyo n'uwacu yabaye iwacu nyine bamuduha gutyo nyine aza kumujugunya aho ngaho n'imbaraga zabo ko bari inshuti zacu ati muguma n'umwana ati ni umuhungu wanyu wamubyaye umwana jenoside rero birabaye ataratangira primaire umukecuru ararokoka n'abandi bakeya n'uwo mwana nawe arimo abapfuye ni babiri ari witwa Ngirinshuti Inyasi ari nawe se w'umwana n'uwitwa Jeanne ni umukobwa n'umuhungu bapfuye twe twarokotse turi batatu njyewe na mukuru wanjye hari mukuru wanjye witwa Tayisire na mushiki wanjye nyine ako nkubwire uwo nguwo yarapfuye yitwa Salima yarapfuye ashize imyaka nk'itatu n'undi witwa Jeanette w'Imana abo bose bishwe n'indwara ubwo ninjye uhari n'uwitwa Rutayisire amaze kuva icyangugu nibwo bamushakiye akazi muri minotarata ari umushoferi amaze kumenya imodoka nyine nibyo nkubwire aza kubona bamushakira akazi muri minotarate atangira kuba umushoferi muri minisitirate usesengwa impande zombi zavuze muri iyi nkuru wumva harimo ingingo zigirwa ubwiru zitagaragazwa neza aho kuwa 28 Ukuboza umwaka wa 2022 habaye urubanza rwaburanishijwemo aba bombi imyanzuro y'urwo rukiko ikaba izasomwa muri Gashyantare 2023 iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha ngo tumenye imikirize y'urwo rubanza. Javier Kamanzi, Biten TV, Umujyi wa Kigali. Iminsi ine niyishize dutangiye umwaka mushya w'2023 aha turi gutembera mu bice bitandukanye n'umwaka ubona ko abaturage batangiranye imbaraga mu murimo ariko nanone bakavuga ko hari ingamba biyemeje kuzageraho izi ngamba zitandukanye bakavuga ko bimwe mu bizabafasha kuzigeraho harimo nko gukorera mu matsinda ndetse ngo bakabitangira ubu nka kimwe mu byo benshi bahuriyeho babona bishobora kuzabafasha kugera ku byo biyemeje njye mihigo mfite
kuko akazi nkora akazi ko ubutekinisiye ko bufundi ariko imigo mfite nuko nubaka byibuza chambrette nk'eshatu muri uyu mwaka dorenda nashaje akazi ko ubutekinisiye nk'eta ngasezerera nkajya kurera amatungo yanjye ariko n'utwo dushambrette nk'abandi ufite tukazanwa naho mu minsi imbere tudahuye n'ikibazo nk'icyo twahuye no mwaka ushize cya covid waba mwiza twakora akazi tukatabiri bya bindi ngo guma mu rugo tugakora akazi nta kibazo mfite ingamba zo kugura inka nkayishyira hara nkayireba izo ngamba zawe kugira ngo ubashe kuba wazigeraho biragusaba iki uri gukora iki n'iki nukujya mu matsinda nkizigama kugira ngo mbigereho nitwa Bugenimana Bere ngende umuyede nge ingamba uyu mwaka usize narashatse umugore ubu ngubu nawe ngiye gutangira ndashaka guhita nubaka inzu yanjye ifite n'ikibanza iwacu n'inanga muri Gatsibo ubwo nanjye ningira amahirwe nkagezayo nabwo nanone nzahita nangira iti ndi intera ya gatatu ni iki kizagufasha kugira ngo wubake inzu nk'uko uri kubivuga njyewe ubu ndi mu itsinda nagiye mu itsinda maze gushaka umugore nyiri umusore nta kintu narindiho ako nashatse umugore biramfasha ubwo ndi mu itsinda iryo tsinda nanga mituweli kintu cyose ndabikurikirana ubwo uwo mwaka nawo nzajya nura yarenze cyane ubu ndacyitegura ngiye banyita Vinesse 34 uyu mwaka nateguye ko ubu ngubu ndi mu itsinda ubu nkora hano nohereza mu itsinda kubera ko ntabwo ndi kwitegura gushaka kugira ngo nzabone uburyo nshaka umutamu gahunda ndi gutegura ndi gushaka kugira ngo ndebe uburyo nakubaka kandi nabyo kubera ko ikibanza nacyo ndagifite Jyewe nafashe intuza yo kujya nanga senyesa za buri munsi kuzishyira ahantu nicyo kintu nihaye ngewe nayabona atayabona ubwo nyine senyesa ngewe navuze ko nzajya nzishyira hariya ndifuza ko uyu mwaka mbese wazasoza mfite nk'ibihumbi byanjye 200 ubu ndahera kuri Senkani ndi mu itsinda ndizigama buri cyumweru nizigama 2600 nzagura n'udutungo nyine ngende nshyira ku ruhande ku buryo nzakuramo igikorwa nyine cy'umwaka iyi mihigo itandukanye aba baturage bavuga ko bahize ngo ntibagenda ngo baterere iyo ahubwo ngo usanga barayanditse mu gakayi ibingibi ngo bikabafasha kuyibuka ndetse no gukurikiranya aho bageze bakisuzuma kugira ngo barebe ku mwaka wazashira bayisoje agakaye nyine umuntu agira imihigo runaka ashaka kuzageraho hanyuma rero nyine ukayandika ahantu mu gakayi kiwa ukanayisengera kugira ngo Imana izagufashe kuyigeraho iramfasha cyane cyane iyo nyirebyemo mpita ngira umuhate wo kugira ngo icyo niyemeje nkigereho mu mwaka ushize w'ibihumbi 2022 abaturage benshi bavuga ko batageze ku byo bifuzaga 100% aho abenshi bagaruka ku cyorezo cya covid kibasiye isi muri rusange bavuga ko hari byinshi cyadindije ariko nanone bakemeza ko hari isomo bagikuyemo harimo nko kuzigama ndetse no kudasesagura ibingibi bakabishingiraho bavuga ko uyu mwaka ushobora kuzababera uw'iterambere Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.